Wa kigabo, amafaranga ni amafaranga, amafaranga nayabariye, amafaranga nayabariye. Nayabariye se nayabariye. Bayateye nyareba, nayabariye. Have wa tudaserera umugabo, ntabwo nkuzi kandi nawe ntabwo tudaserera, uranzi, tudaserera. Amafaranga nayabariye, amafaranga. Ni abagabo. Imvura wivuye. Denezo, Denezo, uri umanutse ariyo nk'umanuka mu ijuru, njye nabarebaga mwese. Hejuru uvuye he? Iki nacyo kije kigenda kere nk'ikintu kiki akusha, ntabwo uri igisambo. Murumva, amafaranga njye batenyereye ndi kureba. Ari wowe se nanjye ninde muntu warebaga? Njye wareba. Nari mpagaze hano ku gipangu iwacu. Uravuga iki we? Amafaranga batayareba, ureba. Amafaranga tubyumvikane, amafaranga. Mumfate nica umuntu, ngiye mumfate nica umuntu, mumfate nica umuntu, mfate nica umuntu, mfate nica umuntu. Ariko nawe mfate cyangwa nica umuntu. Uramwica, umwicira icyo? Umva mbabwire. Mutuze mwese, Sam, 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 mwese mutuze mbabwire. Umva rero mwa bagabo mwe, twese aya mafaranga ni inoti ya 2000, siko bimeze? Twese amafaranga nta muntu ufite nyirayo, urumva? Aya mafaranga agomba kuba ayanjye, byakwanga tukajya no mu buyobozi, urumva? Memuretse, reka muri sekisa anyajyane. Anyajyane muri sekisa anyajyane. Muvane. Fata nica umuntu, fata nica umuntu, fata nica umuntu, fata nica umuntu. Ebora baramwereka amafaranga bayateye nyareba, ntabwo wari uhari, sibyo? Ya nica umuntu, ebora. Aya mafaranga ni ayanjye. Amafaranga Ibra yazanye. Ewe mwese muceceke. Muceceke mwese, ngo muceceke. Baceceke ibiki? Abantu b'abasore muri kurwanira 2000 ntaye. Urumva mubigeza ku kiko? Ayo mafaranga muri kurwanira ni ayanyu? Amafaranga kandi yageze mu ntoki zanjye, amafaranga ni ayanjye, ikibazo ngo ni ikihe? Ayawe. Kuko muri aha ngaha mwese mwese mumeze nk'ubuyongwe, muri ibinyogoti. Ariko ubuyongwe. Wampereza amafaranga yanjye nkigeza ko yose ari ayanjye. Shyira hano. Akunda aka kantu kagufi uturutse, amafaranga ni ayawe, ubundi bayitaye gute wewe? Ari izina ryawe, ari izina ryawe. Ushaka amafaranga? Nayataye, nabonye aho nayataye. Mwese Nabonye aho muceceke. muri kuyarwanira, mumpe amafaranga yawe. Amafaranga mwanze ko tuyarya hakiri kare, none nyirayo araje, sibyo? Itonde nawe mbwire neza, mu mafaranga ngiye kuyamusubiza atagira ikintu mumbaza. Oya, uretse nari narangije kuyabarira. Uyabara wajya ujya guhingira kuyahingira. Uravuze twatinze, yamuhagenda, ariko nawe ubuntu bugufi none mugira amahane, jya ugenda niba utayigenda ubu ntugaruke. Uko gasa. Wanyegera mu bitero. Ubu narenze ko ngiye kwinywera mitsingi. Kandi undebe, ni mwebwe muteye ibi byose. Ikisi? Iki se? Ikisi? Ariya mafaranga nari narangije kuyabarira, nari natekereje ko ndi buyagure inyama, ahubwo mwese muribwa kwakira. Mva imbere, genda mabya ya so.